Coffee. Esther. Coffee. Esther. Ngwino hano. Umeze neza. Wabicaye aho gato bigira ibyo tuganira. Cyagiye igabo cyarimo hariya. Cyagiye kandi kitarabura. Kirahari. Mwafashe imyirondoro ye yose. Okay. Ndumva hari ibyo nshaka kumubaza. Munzanire hano. Umunsi nibwo ari bubazwe. Gerageza umunzanire ahangaha. Ubu none ahangaha. Kandi umenye ko uyu munsi dufite gahunda yo kuba twanabaza bombi. Nubwo yafashwe ariko ndashaka kumenya ngo aho bafatanyiriza. Sawa. Mwinjire nta kibazo. Amakuru yawe. Tumeze neza? Tumeze neza. Ese nta kibazo ufite? Amazina yawe harya ngo yitwa nde? N'amazina surayira. Umva wa mugabo we. Ntago ndimo ndakina, mbwira amazina yawe ngira kwa. Rwanda Isenga. Irindi Sabimana ndayisenga. Ntago ndimo ndakina nawe. Sabimana ndayisenga. Sanza atari ko witwa twa merana nabi cyane. Imyaka yawe? 48. 48. Icyaha ushinjwa uracyemera? Urashinjwa gufata umwana ku ngufu utaruzuza imyaka. Ibyo ni ihohoterwa rishingiye ku gitsina kandi ni ikintu gikomeye cyane. Urabizi. Imyaka 48, imyaka 16. Urumva intera irimo aho ngaho. Icyaha rero ushinjwa no guhohotera umwana w'imyaka 16. Urabyemera? Nta mwana nafashe ku ngufu ndabeshyerwa nge. Urabeshyerwa? Dusanze hari ibimenyetso bifatika byemeza yuko koko wafashe umwana w'imyaka 16. Byagenda gute? Ntawe nafashe ku ngufu. Ngatubwire muri make uko byagenze. Barambeshyera. Barakubeshyera? Nta kintu wigeze ukora na kimwe? Barambeshyera. Ko dufite amakuru ahagije wa mugabo. Bari kukubeshyera? Soniya uramuzi? Soniya uramuzi? Ndamwumva. Nta nubwo murahura n'umunsi n'umwe, nta nubwo mwari mwabonana n'umunsi n'umwe? Wa mugabo ndeba mu maso. Ntabwo murabonana n'umunsi n'umwe? Nawe nzi. Okay. Coffee. Esther. Coffee. Esther. Musubirizeyo. Ibyo ndabimenya mu kanya. Marahakana. Urahakana ibintu tuzi neza dufitiye ibimenyetso. Je mujyane abanza yitekerezeho turongera tubonane mu kanya. Sibyo?
Esther. Okay. Ariko bantu nta nubwo bashobora no kugira gutya ngo boroshye icyaha. Mundamubaza azi neza yuko tufitiye ibimenyetso ayarangiza akabihaka. Ariko ndaje mbonane nawe. Reba muzi dusohoka wabonye dukorangire mu nzira ase wonye kuri papa yiruka shakira kigabo yongefata akazi kwiruka waramufasha yarawe ya kigabo yongefata hanze nari gutora ibuye nkajya nkondagura ku mutwe ariko nani kuzana ibintu by'ibituma nka kirambika hejuru Yesu we ubona ko bizana ibinyabyana byo byiruka ko cyaranyanyagiye muri irengero cyari gupfa ariko reba naye kugikubita ibitumba ukagikandagira hejuru abakubita oya sere ko barikora nawe hanyuma sisa wowe amasomo ameze ate amasomo ameze neza biragenda kabisa ndakwizera rwose ntuzantenguye zazane n'aya Soniya dore Soniya w'amasomo aramuciye nzakuzana amanota azazana amanota mabi igihe muse wivuga kandi azazana nka 15 Hello. Mwiriwe neza. Meze mute? Andi makuru wavumbuye? Undi wafatanyije cyane ndayisenga se? Koga bita Esther. Abafatanya cyaha. Noneho se reka noneho nzo bikurikirane turebe ukuntu twafata umukobwa Esther. Ariko urabizi kazamamagare Gloria abikurikirane turebe ukuntu twamugeza ushinjacyaha kurikirana. Ibyo biroroshye cyane nta amasaha make akaba yafashwe. Sawa murakoze. Mana we ndapfuye none ubundi nzabivamo koko Mana we sere ko nta muntu nkurikiranye basi nakunze amafaranga nibagirwa ubuzima bwanjye iyo mbimenye ntabwo nari kugurisha abana b'abandi ubuzima bwo kwihisha hano simazi mana yanjye se uwampa amahirwe make byibura nkajya kugira inama bariya abantu nabo bagurisha abantu ibintu ntabwo mana abayobozi bacu ntabwo baba bacecetse
igihugu cyacu gicanye ku maso we ndapfuye kubera ko ubundi kuki katambwa imyaka ngafite none ndi gusuragoringa njyenyine se nibamfunga koko nzabigenza gute ntabwo nzava moto leta ibikanuye amafaranga ararya ubuzima nabwo burahenda ubuze nzabigenza gute koko ko ntariye kandi ndi hano wenda ndahuke ndumva amaguru yarushye so n'abantu bari hano hafira kanibera inyeshyamba nyine hari ikindi se wagufashe sha ntuhunge hagera ahantu Yagiye. urajyahe haguruka Haguruka vuba. mwese mwebwe muri bande gira vuba haguruka Haguruka vuba. haguruka ndakubwira uwo ndi umaze kuhaguruka ambari we mwese mu magurukanye nkandi mwe wundi muri bande muranshaka Nta nubwo mwe no kwambara n'inkweto. dore uwo ndi we turabaribu tuje kugufasha mwese nakoze iki Nabyisobanura amenya ari uko ubigezeyo. Ari uko ugeze uri. ntacyo wakoze none se wihisha hano ntacyo wakoze Fata inkweto ambara inkweto. Ambara Nta nubwo mwe no kuzambara. gira vuba turagutwaye ase umunjanye he kuko njye nese ujyanye kuri ribu nakoze iki basi urashinjwa umwana neza N'ahantu uburi. none se hano wari ukuhagira utubuha narindi kuruhu kuruhukira mu ishyamba se abandi baruhukira mu ishyamba habaye iki se habaye ubwo rero uragira ngo barakaye barakaye nyine turabyumva gusa nawe ari kugo Sara yambwiye ko hari igitabo kimutereta ibyo bintu bibimbwiye mama nawe ndirigeze kukubwira turi hariya hejuru nyine wa wundi ntiwari kuvuga ndetse ko narabyanze numvaga Ntabwo naramukubita none se kuko yaraje gutereta iyi wajya mu ikarambi ntikigaruka uzahita ubimbwira tugitangira raporo kuri ibigabo nk'ibyo ngibyo muzajya mubyamaganira kure Nibi- nibinaba ngombwa mujye mubitanga banabifunga niba ushaka kwica ahanyu h'ejo hazaza cyane rwose ibigabo byahagurukiye kwangiza urubyiruko nihagira ikindi kintu cyongera kuza kikubwira amafoto uzahita umbwira tuba dufite inomero z'ubuyobozi ariko babifate tukiri aho ngaho tukiri kuri ibyo bigabo cyandayisenga ubu cyafashwe ntabwo nabyemera ahubwo iki cyafashwe bagifunze isenga wateye inda kuko ntabwo nabyemera kubera iki se wowe utabyemera kuko ntabwo byakunda ase uribuka ko ari papa w'umwana wanjye ase uribuka ko cyagufashe ku ngufu kikaguhohotera